abantu babana kugira ngo bakore sex biboroheye cyangwa babana kugira ngo baba ku muryango mbah aha mutubwire rero tubwire ubyumvute ngiyewe nemeza ko babana kugira ngo bakore sex biboroheye how and why wese ni kweri ko nabanje ngakubaza wansubije dori mam ntabwo gukora imibonano mpuzabitsina bisaba ko muba mubyemerewe n'amategeko yes ahubwo bisaba ko mwebwe ubwanyu muba mubyemere ariko gukora umuryango gukora urugo cyangwa se gukora famiye bisaba ko byemerwa n'amategeko ariko ubundi muri rusange abantu babana kugira ngo bakore umuryango nanjye ubu noneho najya kuri kote yawe ahubwo imibonano mpuzabitsina nta karungo yes akarungo nakarungo kandi nikateyi nikatagawe ni ninjira hey hello hi Rwanda umeze gute mumeze gute reka twongere tubasuze kandi tubahe ikaze ikiganiro cyacu Ruganze TV show ni ikiganiro tugenda turebera hamwe ibintu bijye bitandukanye yaye niki nibibandi rero kundo yes ntago twabura kubibutsa ko tugaruka no kubijyanye n'ubuzima kirango buzima bwacu bugira ute burusheho kumera neza buriya aka kantu aka kabiye ubona gutyo ni imbonjogo aka kabonjogo niko ubuze aka urunguru uru rutwe urabona ko urunguru ushigitwe ehe aka kabiye ubu ngubu mubona mwabakunze bacu aka ngaka niko uno muntu wese ashingiye ubu hagize akantu ki kajya mu bwongo kagashya bagateramo ntagara ni na Yesu bahita tubona byagiye kwa satani na bya Yesu yes twagarutse ni Miss Ruganze Poetess ni team Ruganze twagarutse tumugiye kubaganirira nyine kubaganiriza ku ngingo tuba twatwa muraho Kristo yeza kuzwe teka ryose yisashimwe ahimbazwe assalamu alaikum wa alaikum assalam mubarakatuh na barakatuh alaikum assalam wa rahmatullah yes reka twizere ko aho muri mwe hose yemerere yanyu yose turabakunda cyane kandi tubifuriza ibyiza n'amahoro kugira ngo ubuzima bushobe kumera neza yes abakunzi bacu tubazana iki ya ni M250 TV nkuko bisanzwe mu kiganiro Ruganze TV show muri ka kabanga kacu hiryo mu cyungo nyine mu gaseke mu cyumba nta baruwa iheruka kugeramo ibaru wihari rero noneho ngiye yego iragira iti mbese kubana cyangwa se gushakana no kugira ngo abo babiri bombi bakore sex biboroheye cyangwa no kuba ku muryango. Aha. Mbese ubyumvute. No gukora sex biboroheye cyangwa no kuba ku muryango. Yes. Abantu babana kugira ngo bakore sex biboroheye cyangwa babana kugira ngo baba ku muryango. Mbah. Aha mutubwire rero. Tubwire. Ubyumvute. Yes. Ariko rero icyo kiro kirakomeye. Ubundi wa. Yewe no munsi ndajya ku ruhande utariho. Ya ni ipusi. Ipusi se no umurozi. Toka satani mu zina cyane. Eh? Umurozi. Toka kure. Ati iyi ipusi nako yesha. Nyaze na byeri. Zaguhi gift ipusi. Are you serious? Hari gift ipusi ni imbwa watori. Na na sim. Atwe. Sko ni bwa risa. Imbwa se na hit. Hagi yugurira inyama. Oya. Ukuntu zikunda nti wajye yakurya ahubwo. Imbwa. Eh. Nje nkunda imbwa. Ukunda inyama kandi imbwa nayo ibi. None nambaye ntihagije ku nyama se ndabane zima. Kwa mana. Umva. Yes. Robotsi ndajya kuri kote utariho. Abantu bakundana kugira ngo buba ku muryango cyangwa kugira bakore mari bakore sex bibora. In my side. Yes. Nje numva ko
abantu babana cyangwa se buba ku rugo kugira ngo buba ku muryango ngiyewe nemeza ko babana kugira ngo bakore sex biboro how and why wese ni kweri ki ko nabanje ngakubaza wansubije dori mam umuryango urumva iyo mumaze gukora sex imibonano mpuzabitsina wenda kubatumvishe wa mugani twanavuze n'indimi z'amahanga abantu babana kugira bakora imibonano mpuzabitsina biborohe cyangwa kugera buba ku muryango sex egal imibonano mpuzabitsina ya ku ruhande rwanjye ariko ndizera ko abantu bamaze kubimenyera cyane bamaze gucangamuka abantu bamaze kwiga cyane baba babyumva cyane yes ku ruhande rwanjye ngiye numva ko abantu babana cyangwa se buba ku rugo kugira ngo buba ku muryango apana gukora imibonano mpuzabitsina biborohe eh nubwo ibyo nabyo bizamo ariko ega n'ubyo bwo kugira ngo bakure umuryango uko kubaka umuryango hari inzira binyuramo bakabona abana ega new sex ariko ntago abantu babana kugira ngo bakore sex biboroheye ubwo ntago bagiye kubaka urugo cyangwa se umuryango bagiye kubaka sex nyine bakarumva bagiye kwishimisha igihe kikazagera bakubaka umuryango aru ababanye kugira ngo bishimishe hey. ntago babyara ariko bishobora kuba uri mukuri ntago babyara sikuri mukuri kuko niba abantu bubaka urugo kugira ngo bubake umuryango niho hahandi uzasanga bagize ba rimwe na rimwe wenda niba byanatinze bagiye kwa muganga se kubeki tutari gusama byagenze gute ariko niba abantu babanye kugira ngo bishimishe ibyo ntacyo byabahangayikisha kuko ntago ariyo purpose kubaka umuryango se kuko babyaye kubaka umuryango bivuze kwaguka kugira umuryango ubundi njye nawe n'abadukomokaho bikaduhangayikisha rero mu gihe tubona wa muryango utarimo waguka tukakora buri kimwe cyose twajya rewe no kwa muganga tukanasenga ariko tugasengera ibyaha nabwo umwana mukashaka umurera munyine mugahangayika cyangwa se mugashaka n'uwo mwadabuta ariko mpamya ntashidikanya ko abantu babana kugira ngo bakubake ku muryango gusa ariko buriya bitavuze ko I can join you ubwo ko hari n'abandi naza kuri ko kiba ari cyo kibagize cyo kibahuje cyabyindi byo kushimisha eh gusa nyine bakajya muri mariage bakora mariage civile bakajya mu rusengero bagamba numva rero abantu bagamije kwishimisha bata ntago bakora mariage bagiye mu rukiko kwabwiye ngo tugiye kubana kuko samprusa abantu babana kugira ngo babe ku muryango nubwo rimwe na rimwe hari abo bidahira ngo bigende neza nkuko babyifuza ariko baba babanye kugira ngo babe ku muryango ariko nibyo yes nibyo kubera ko si ngombwa ko munakora iyo mariage sibyo umwe mushaka kwishimisha kubera ko ntago bisaba ko ntago gukora imibonano mpuzabitsina bisaba ko muba mubyemerewe n'amategeko yes ahubwo bisaba ko mwebwe ubwanyu muba mubyemera ariko gukora umuryango gukora urugo cyangwa se gukora famiye bisaba ko byemerwa n'amategeko cyangwa se nubwo mutajya mu mategeko ko hari imiryango myinshi banyu itarasezeranye nubwo iterambere aho rigeze umu ngubu biba byiza gusezerana nicyo kimenyetso kibe gihari ikimenyetso nyine gihamya neza iby'umubano wanyu ariko ubundi muri rusange abantu babana kugira ngo bakore umuryango nanjye ubu noneho najya kuri kote yawe ahubwo imibonano mpuzabitsina ni akarungo yes akarungo ni akarungo kandi ni kateyi ni katanga ni n'inzira hey. Cyangwa se umufasha inzira ni igikoresho cyo kubaka umuryango kimwe mu bikoresho byibanze cyane mu kubaka umuryango imibonano mpuzabitsina ni ikintu kibanze cyane rimwe na rimwe hari igihe kibura umuryango ukananirana kubaka cyane niyo mpamvu rero tubabwira ngo kirebe namwe mbere na mbere yuko mukora relationship mujya muri relationship turababwira tuti mugene intego ibyo murashaka kugera kuki urukundo rwanyu rufite iyihe gisobanuro yes naho bihera hari abantu bavuga bati ibyo bintu ntago twakabyumvishe tukiri bato tukiri abajene tuzabyumva nitumara kubana though none aha niho bikenewe
muri kutangira kujya muri relationship mugamije iki yego kuba ku muryango ushaka kwishimisha yego imama ushaka kwishimisha go ahead hako mubijyamo muzi ko ari byo mushaka yego ikosa riba handi bavuga ngo umva umwe abafite intego yo kuba ku muryango undafite intego yo kwishimisha yes niho handi bavuga ngo urukundo rwarakonje nta rukundo rukibaho rimwe na rimwe abantu bajya mu rukundo abantu bajya mu rukundo badahuje intego umwe rero akaba afite umuvuduko wihuta undafite akavuduko kare akiri inyuma kure cyane ataranageraho undi yageze kuko badahuje intego ibyo rero nibyo by'ingenzi ndumva turi no kugana ku musozo mbere yo gutekereza imibonano mpuzabitsina think about family yes but kugira ngo ugere kuri family imibonano mpuzabitsina izaba karumba ikintu cy'ingenzi cyane niyo mpamvu ibyo nabyo muri relationship muzajya mubiganiraho cyangwa se niba namwana namaze kubana kuba mubanye vuba cyangwa se mumaze n'igihe mubana umuryango kandi urakomeza ukaguka kugeza aho ibisekuruza bigenda bisimburana yes umuryango ntaguhagarara umuryango ukomeza ukuru kugeza nyine niyo mpamvu abantu baba batifuza ko umuryango ucika eh hakazamyo yanjye ngo yo kubyara yego sasa iyi yego nuko twe tubyumva hanyuma mwe mubyumva gute ubyumva ute uzakora mariage kuko igiye kubona imibonano mpuza bitsina bikoroheye cyangwa uzakora mariage kuko ushaka kuba ku muryango nuko twe twabyumvaga nese nshuti yanjye tubonane mu kindi kiganiro biganiraho n'umuntu wawe umukunzi wawe cyangwa se inshuti hanyuma twe tuzagaruka mu biganiro byacu bitaha wakoze cyane Mr. Ruganza Porches wakoze mwe psychologist kubana natwe yes namwe kandi mwakoze kubana natwe kuri M250 mu kiganiro Ruganza TV show muri gahunda ubyumbute nawe utaha bye bye